wewe yarasaka nyine yasinze nta kintu yamariye nta kintu yafashije mu rugo akasaka mpohotera yarampohoteraga ngo dukuri imyana y'imitsinzi yewe ntago dushobora kubikora wa mpohoteye nta kintu yamariye nta nagito waje wanyweye wasinze wagize ute nta kintu nariye n'abana baraburaye ubwo yabaye kure n'amafaranga rwose nagira kintu amarira yarankubitaga akankotera ku mutungo naba ntetse ntareke nteka ngo ngaburire abana ubwo rero akandaza ku gasozi tubanye n'umugore twari tubanye nabi najyaga kuryama yantera inkokora n'uno mugore ni mubi naramukubitaga najyaga kumukorera ku mibonano mpuzabitsina ku ngufu nanasinze mbese byose ubwo nkaza mbikora ni ndanyanga ntiyadeze uko ibintu n'uno mugore n'utugeri twije ubwo nyine nkagenda mvanga mu nawe agasohoka hanze ko yababaranyije we cye numvaga mbangamiye kuko ibyo namubwiraga ntabwo yabyumvaga ubwo niho nibazaga nabibazaga uyu muntu anca inyuma ni kukimubwira ntiyumve isabune atugiriye inama uko tugomba kwifata ati mwebwe ibyo nimubireke mushyire hamwe mukorere abana muzuzanye kubera uyu mushinga hashipeya urwanya ihohoterwa neza dushyira ku murongo neza ubu ni amahoro pe ubu ntabwo byongeye gusubira umugabo arafashe ibyo mu rugo agahaha akambika abana ubu nta kibazo muri karabu irwanya ihohoterwa ubu uyu munsi umuntu asuye mu rugo namuha ubuhamya by'uko mpagaze neza umutekano umeze neza n'iyi nzu yanjye ubona ahangaha aha yaranyagirwaga nta muntu wari nari kubwira ngo ngaho wicara hano muri salo ugiye kubikoresha wowe mushinga ejo nzajya kubiranguza imboga mu ivira tujye kuguha amafaranga 10,000 sibyo watse 30 tujye kuguha 10 ubutaha ni ukora neza ukunguka uzaza tuzaguha ya 30 washakaga ubu rero ibintu maze kugeraho ni byinshi ntabwo uko nta n'agahene nagiraga n'urukwavu ntarwo ubu ufite iki nkumvita agahene ntunze uduhene tubiri ntunze inka ntunze akagurube numva nkomeye rwose numva ni ndi umuntu nanjye uhamye ubimeze neza cyane aha nta kintu cyari kibera dore n'akaboko kurungira nikabaga kugeza aho umukino witwa impinduka nziza insanganyamatsiko y'umukino turwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina rikorerwa mu ngo aya mazi ko adashyushye ra mugabo wari yari yashyushye nuko batinze kuwe n'ubu ugifite ikibazo natwe turamwigisha ukuri twe tumerewe tuti ntajye mu muryango hashipe urwanya ihohoterwa ubu rwose ni byiza cyane imana ibakomeze n'umuryango umushinga hashipe urwanya ihohoterwa ukomeze udukomezanye uturinde turirwanye mu murenge turirwanye bizatuma iri bizatuma teyo bakatu wabiri igihugu turirwanye.